ibyo ni byo Imana yahishuye ivuga iti kandi mu by'ukuri mu bihe bya nyuma hazabaho abantu bagera kuri 30 babeshya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. تبانجي gushimira Allah subhanahu wa ta'ala we dusaba inkunga mu byo dukora byose ko twebwe ntacyo twakwishoborera, tukanasabira amahoro n'imigisha ko byasakara ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam we nabiwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yadushyira muri abo. Nyuma y'ibyo bavandimwe b'Islamukazi, turacyari mu isomo ryacu ry'imyemerere, by'umwihariko ku nkingi ya 4 twatangiye ubushize, inkingi yo kwemera intumwa z'Imana n'abahanuzi. Mu isomo riheruka rero twarebeye hamwe abahanuzi, intumwa z'Imana ni bantu ki, bafite gaciro cy'imidini w'Islam. Twagaragaje ko kwemera intumwa n'abahanuzi ni imwe mu nkingi 6 zigize ukwemera. Nta muntu ushobora kuba umwemera Imana atazujuje zose ngo azemere uko bikwiye nk'uko Imana yabisabye abagaragu bayo. Imana muri Qur'an iravuga iti innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجرهم وكان الله غفورا رحيما. ويمرونغو uboneka muri Qur'an suratul Nisa murongo w'ijana 50 kugeza ku ijana 52. Imana iragaragaza ivuga iti mu by'ukuri babandi bahakana Allah bakanahakana intumwa n'abahanuzi ba Allah, hanyuma bagahitamo inzira yo kwemera bamwe abandi bakabahakana. Nuvuga ngo ntabwo ushobora kwemera intumwa zose nubwo wahakana imwe gusa, ubwo buhakanye zose. Niba rero Imana itegeka kwemera intumwa zayo n'abahanuzi bayo, bisobanuye ko tugomba kwemera intumwa zose kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma, kuko bose ni umma imwe, bose bari bafite ubutumwa bugenda bwuzuzanya, buri wese azakuzuriza mugenzi we wamubanjirije kugeza ubwo ubutumwa bw'Imana bwasozerejwe ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Niyo mpamvu intumwa y'Imana ivuga ngo inna mathali wa mathala al-anbiya'i min qabli kamathali rajulin bana bayta fataraka mawdi'a labina fa ana tilka al-labina. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga iti ngo ngiyewe n'intumwa zambanjirije ntabwo dutandukanye, ahubwo watugereranya n'umuntu wubatse inzu arayuzuza neza asiga umwanya w'itafari rimwe gusa. Intumwa y'Imana iravuga iti ubwo ni ngiyewe rya tafari rimwe ryaje kuzuza ya nzu. Bisobanuye ngo ubutumwa bw'Imana ntabwo butandukanywa, ahubwo abariho ku gihe cya Isa alayhi salamu n'urugero bari bategetswe kwemera Isa, abariho ku gihe cya Nuhu, cya Ibrahimu, cya Musa n'abandi gutyo gutyo, buri wese nk'uko natwe ubu ngubu turi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hari n'abitwaga ummatu Isa, hari abitwaga ummatu Ibrahimu, hari abitwaga ummatu Musa. Abo bose buri wese wemeye intumwa yo ku gihe cye yitwa umwemeramana, yitwa umuyisilamu. Hanyuma n'uwahakanye intumwa yo ku gihe cye ubwo nawe yitwa ko yahakanye Allah subhanahu wa ta'ala. Rero ntabwo abantu bose babayeho mu gihe cy'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niwe wasozereje intumwa n'abahanuzi, ariko ntabwo ariwe watangiye intumwa n'abahanuzi.
ni umusozo ntabwo ari intangiriro. Ubwo rero bivuga ngo ntabwo ari yo wenyine intumwa y'Imana, si nayo muhanuzi wenyine, uretse ko afite umwihariko, ariko nawe ni intumwa y'Imana nk'abandi, yahishuriwe nk'uko n'abandi bahishuriwe. Ibyo yavugaga bwari ubutumwa bwa Allah nk'uko n'abandi bavugaga ubutumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imana iragaragaza ivuga iti wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, abahisemo rero gutandukanya intumwa, wa yaquluna, bahitamo inzira yo kuvuga ngo nu'minu bi ba'd, tuzemera bamwe, wa nakfuru bi ba'd, abandi tugire gute, abandi tubahakana. Ubwo rero abo ngabo Imana iravuga iti wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, Imana iti maze bagahitamo kunyura iyo nzira no kwigira umurongo wabo bagenderaho, ari wo kwemera intumwa zimwe ndetse no guhakana izindi ntumwa. Imana iti rero ulaika humul kafiruna haqqan, Imana iti abo ni abantu bahakanye nyabyo. Bivuga ngo uramutse wemeye intumwa zose ugahakana imwe gusa, ntacyo waba ukoze. Uramutse wemeye intumwa zose ugahakana n'imwe cyangwa ebyiri, ntacyo waba ukoze, uzaba uri umuhakanyi, warahakanye Imana kubera yuko wahakanye ubutumwa bw'Imana subhanahu wa ta'ala. Bivuga rero ngo kwemera intumwa ni ukuzemera zose. Hanyuma ikindi nanone Imana ikomeza ivuga iti wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina, Imana iti kandi abahakanye Imana, abatemera Imana, abo twabateganyirije igihano kizabasuzuguza ku munsi w'imperuka, aricyo gihano cy'ibihano by'umuriro utazima. Imana rero imaze kutwereka umurongo w'abantu bahakana ubutumwa bw'Imana, yuko bakoze icyaha cyo guhakana intumwa zose. Noneho Imana iratwereka umurongo ukwiye rero, ikanatwereka noneho abangize inzira ikwiye abari. Imana iravuga iti walladhina amanu billahi wa rusulihi, ngo naho babandi bemeye Allah n'intumwa zose nta n'imwe bavanyemo, walam yufarriqu bayna ahadin minhum, ntibagire n'umwe batoranya ngo bamuvane mu zindi ntumwa bamwemere wenyine cyangwa bamuhakane wenyine, ahubwo bakemera intumwa zose n'abahanuzi bose uko Imana yabavuze. Ndetse hari n'abo Imana itavuze nk'uko twanabivuze, tuza no kubigarukaho. Imana iti walladhina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu bayna ahadin minhum, ntibagire n'umwe batoranyamo ngo bamuhakane, bose bakabemera kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma, akaba ariwo murongo bahisemo. Imana iti ulaika sawfa yu'tihim ajrahum, Imana iti ngabo ngabo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zabaha ingororano zabo, sawfa yu'tihim ujurahum, Allah zabaha ingororano zabo. Imana iti wa kana Allahu ghafurur rahima, kandi Allah ni nyir'impuhwe nyir'imbabazi. Iyi mirongo rero ya Qur'ani tuvuze hejuru iragaragaza ko guhakana intumwa imwe mu ntumwa Imana yahishuye, uba ukoze icyaha cyo guhakana intumwa zose, ndetse unahakanye unavuguruje Allah wabohereje akabaha ubutumwa. Icyo ni icya mbere tuvanyemo. Hanyuma nanone kugira ngo umuntu abe intumwa n'umuhanuzi, ntabwo umuntu ariwe wihitiramo kuzaba intumwa cyangwa umuhanuzi. Allah subhanahu wa ta'ala, Imana iravuga iti Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas, ngo Allah atoranya mu bamalayika akanatoranya no mu bantu agashyiramo intumwa ze. Bishatse kuvuga iki? Mu bamalayika murabizi harimo intumwa ku bandi bamalayika, ninde? Ni Jibril alayhi salam. Bivuga ngo Jibril ni intumwa ku bandi bamalayika, ndetse ni n'intumwa Allah yatumaga ku ntumwa n'abahanuzi bo mu bantu iyo yabaga yabageneye ubutumwa ashaka kubahishurira. Bivuga ngo no mu bamalayika Allah subhanahu wa ta'ala yatoranyijemo malayika Jibril amugira intumwa, ari we ujyana ubutumwa nubwo abushyira abamalayika bagenzi be. Nanone ndetse Jibril nanone nawe uzana ubutumwa Imana yabaga ihishuriye intumwa n'abahanuzi mu bantu, niwe yatumaga kugira ngo ajye kubabwira iby'Imana ishatse guhishurira abahanuzi n'intumwa zayo. Kubirebana n'abamalayika rero, kugira ngo wenda tubyumve neza, ese ni gute malayika abe intumwa ku bandi bamalayika? Nkuko tubizi abamalayika bafite imirimo n'inshingano zitandukanye. Urugero, niba imvura igiye kugwa, hari malayika ushinzwe imiyaga no kugusha imvura, ariyo bita Mikail. Allah subhanahu wa ta'ala nkuko bigaragara muri aya hatta idha fuzza an qulubihim
qalu madha qala rabbukum qalu alhaq. Imana subhanahu wa ta'ala iyo ishatse guhishurira ubutumwa abandi bamalayika, iyo ishatse kugira iki batuma ibinyuza kuri Jibril, kugira ngo Jibril rero ari we wumva ubutumwa aza kubutanga. Abandi bagendekera gute kandi baba bari kumwe na Jibril kugira ngo bataza kubyumva? Aho ngaho dukeneye kuhumva neza. Tuvuge nkuko mwicaye hano, abamarayika baba bazengurutse intebe ya arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala, bose bari muri dhikri, tasbihi, basingiza Imana mu buryo budahagarara kandi batarambirwa. Noneho Allah agashaka guha Jibril ubutumwa ngashyira abamarayika bamwe bari aho ngaho cyangwa bari ahandi. Ese kugira ngo abandi batabwumva, ubwo icyo gihe Jibril nta gaciro yaba afite cyane. Kugira ngo agire agaciro nuko rero yumva ubutumwa wenyine akaba ari ubashyira abandi. Imana rero igaragaza muri Quran iyo Allah ashatse guha ubutumwa Jibril, abandi bamarayika bose barazimira bakikubita hasi bose. Noneho bamara kuzimira, ubwo ni nkaho badahari. Imana ikabwira Jibril ibyo ishaka kumubwira byose. Genda ubwire malayika mathalan, urugero, genda ubwire malayika uyu n'uyu uko agiye gukora ibi n'ibi, arabikora gutya. Ubwo umva we ntabwo abyumva kuko bose bazimiye aho ngaho, baguye igihumura. Hanyuma Imana yamara kubwira Jibril ibyo ishaka, baba malayika Imana ikongera bakongera bakazanzamuka, reka tubyite gutyo, bakongera bagahaguruka. Noneho ubwo Jibril aho ni hagaragariza ubuhangange bwe n'agaciro gakomeye kurusha abandi. Ubwo rero Jibril akamubwira ati, nuko ayi bigaragaza, Imana avuga ngo qalu madha qala rabbukum, Imana avuga ngo hatta idha fuz'a an qulubihim, ngo Allah ngo kugeza igihe abamarayika bagira ubwoba bakikubita hasi bose bakagwa igihumura, bamara kuzanzamuka, Imana imaze kubwira Jibril ibyo ishaka kumubwira, qalu madha qala rabbukum, bakabaza Jibril ngo nyagasani wanyu avuze iki? Bivuga ngo ntacyo bumvisemo. Jibril akabwira ubutumwa, akabwira ati yaravuze wowe kanaka genda ukora ibi, wowe kanaka urajya, mbese akabaha oda n'amategeko Imana imaze gutanga, imaze gutegeka izindi ntumwa zayo n'abahanuzi. Uko niko Allah aha ubutumwa Jibril. Ubwo twagaragazaga aho Imana ivuga ngo Allah atoranya no mu bamarayika hari n'intumwa atuma ku bandi bamarayika, ariwe Jibril alayhi salam. Ariko rero twabonye ko Jibril ni n'intumwa ya Allah no ku ntumwa z'Imana n'abahanuzi, kuko nabo yabazaniraga iki? Ubutumwa. Imana itero wa minan nas, noneho ngo no mu bantu Allah nabwo atoranyamo intumwa. Ubwo ni ukuvuga ngo izi ntumwa z'Imana n'abahanuzi nabo bari abantu nkatwe. Niyo mpamvu bajyaga mu masoko, baremaga amasoko, barahagaga, bakarya, bakahaha, bakanywa, bagasonza, bagasinzira. Nabo ni abantu. Ariko gusa niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri Quran ivuga ngo qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ngo mu by'ukuri babwira uti Muhammad, babwira uti mu by'ukuri nge ndi umuntu nkamwe, aho dutandukaniye gusa nuko Imana ntishurira iki? Nuko imishurira ubutumwa. Ariko intumwa y'Imana nabo bari umuntu usanzwe, abana n'abandi, ararwara nk'uko barwara, arasonza nk'uko basonza, agira ubwoba nk'uko bagira ubwoba, mbese ni umuntu ariko Imana yamushyigikije ubutumwa bwayo, bituma agira umwihariko udasanzwe. Ariko ntabwo asengwa, nubwo tumugizaho ubusabe yarapfuye, niyo mpamvu ntabwo tumwizera n'ibindi. Ni umuntu ntasengwa, gusa Imana yamuhishuriye ubutumwa bituma agira agaciro gusa. Ariko ubundi nawe bari umuntu usanzwe wavutse bisanzwe nk'uko n'abandi byagiye babaho. Aha ngaha rero twagaragazaga yuko Allah subhanahu wa ta'ala ari gutoranya, bivuga ngo nta muntu rero uhitamo kuzaba intumwa n'umuhanuzi. Urugero, Imana iravuga iti qala ya Musa inni istafaytuka ala nnasi birisalati wa bikalami. Imana iravuga muri suratul Araf, Imana yabwiye Musa alayhi salam, iramubwira iti yewe Musa, yewe ndagutoranyije. Allah subhanahu wa ta'ala Imana avuga ngo yewe Musa ndagutoranyije, mutoranyije mu bandi bantu, nguhaye ubutumwa bwanjye, ndanakuvugisha. Murabizi Imana yavuganye na Musa alayhi salam. Ubwo rero urumva aha twereka yuko nta muntu ubigiramo uruhare kuba intumwa cyangwa umuhanuzi, nuko Imana ivuga ngo ndagutoranyije, bivuga ngo Allah ni gutoranya uwazagira intumwa ze ndetse n'abahanuzi. Iyi mirongo rero yose tumaze kubona ikabigaragaza ko kuba intumwa y'Imana no kuba umuhanuzi wa Allah
ntabwo ari umuntu ubyihitiramo, ahubwo ni Allah utoranya uwo ashatse, nta ruhare we abifitemo. Niyo mpamvu abiyita abahanuzi n'intumwa z'Imana tujya twumva muri ibi bihe, abo bose muri Islam dufata ko ari abahanuzi b'ibinyoma, ndetse ubutumwa bwabo ntabwo ari ubutumwa bw'Imana, nta nubwo ari ubutumwa bahishuriwe na Allah, ahubwo ni ubutumwa bihimbiye, kuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama niwe wasozereje intumwa n'abahanuzi. Bivuga ngo umuyisilamu waramuka yemeye ko hari indi ntumwa yabaho nyuma y'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, uwo yabavuguruje Allah ndetse yabahakanye Imana. Uramutse yemeye ngo undi muntu uwo ari we wese wakwiyita umuhanuzi cyangwa intumwa y'Imana nyuma y'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ubwo nawe waba uvuguruje Imana, kuko Imana muri Qur'an iravuga iti ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Allah ati ngo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ntabwo ari umubyeyi w'umwe muri mwe, ahubwo ni intumwa y'Imana, akaba nawe wanasozereje abahanuzi bose. Bivuga yuko intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kuko no muri hadithi yagiye bivuga kenshi, ariko iyo ni aya twari dusomye igaragaza ko intumwa y'Imana niyo musozo, niwe wasozereje, niwe wafungiweho ubutumwa bw'Imana subhanahu wa ta'ala. Nta yindi ntumwa rero y'ukuri. Iyo tuvuze y'ukuri duhakanye y'ukuri, ariko izi binyoma ntabwo tuzihakana, zizabaho byaranahanuwe. Ariko intumwa nyayo y'Imana yahishuriwe n'Imana koko wahawe ubutumwa, nta wundi uzabaho nyuma y'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibyo ni byo intumwa y'Imana yahishuye ivuga iti, kandi mu by'ukuri mu bihe bya nyuma hazabaho abantu bagera kuri 30 babeshya, buri wese avuga ko ari umuhanuzi, kandi jyewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ni jye muhererezi w'abahanuzi, nta wundi muhanuzi, nta yindi ntumwa izabaho nyuma yanjye. Iyi mvugo y'intumwa y'Imana ivugamo abantu 30. Hari wakwibaza akavuga ngo Rasuli yahanuye ko mu bihe bya nyuma hazabaho abahanuzi b'ibinyoma biyita intumwa nyuma y'intumwa y'Imana bageze kuri 30. Hari wakwibaza akavuga ati none se ko bashobora kurenga? Ubaza abo dufite, ukabana n'abari mu bindi bihugu no mu mahanga n'ibihe byabayeho no kuva ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hari abiyise gutyo, no ku gihe cya Abu Bakr Siddiq aho bita Musailamatul Kadhab n'abandi. Ukibaza uti ko Rasuli yahanuye 30 none bakaba wenda bararenze, ubwo iyo hadithi twayisobanura gute? Igisubizo, hadithi yavuze 30 ishaka kuvuga abazamenyekana cyane bakemerwa, wenda na bamwe babemera bikaba ku rwego runini cyane, ariko ubundi ugiye kubara n'abatoya n'abatazamenyekana bazaba ari umubare mwinshi cyane. Ariko 30 nibo babandi bazaba twavuga ngo bazagira ingufu zo kugira ababemera bagakomera bagahitinga ku isi. Abo ngabo niko abamenyi basobanuye ikigamijwe ku mubare wa 30, yuko ari babandi bazamenyekana cyane, ariko bose bazaba ari abahanuzi b'ibinyoma, ko nta muhanuzi w'ukuri uzaza nyuma y'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahangaha rero tukanaburira ibihano by'Imana bikomeye ku bantu, ku muntu ushobora kwiyita ko ahishurirwa n'Imana, akiyita ko avugirwa n'Imana, avugana n'Imana kandi byitarabaye. Imana iravuga iti waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Imana iravuga iti ese ninde wakora icyaha gikomeye, ninde wakora icyaha kiremereye kurusha wa wundi ubeshyera Imana, agahimbira Imana ikinyoma ko yamuhishuriye ubutumwa, akanabwira abantu ngo mu by'ukuri jyewe nahishuriye ubutumwa n'Imana, ngo kandi nta kibana yigeze imuhishurira. Uwo nguwo abakoze icyaha gikomeye cyane imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala. Twasozereza wenda ku byarangaga intumwa z'Imana n'abahanuzi. Muri bimwe mu byabarangaga, Imana igaragaza ibigwi byarangaga intumwa z'Imana n'abahanuzi. Mu byibanze, icya mbere, intumwa y'Imana yagombaga kuba ari umuntu w'umunyakuri. Umunyakuri aho yavukiye na mbere y'uko avuga ubutumwa, mbere y'uko ahishurirwa na Allah subhanahu wa ta'ala, buri ntumwa yose umuntu Imana yahishuriraga ubutumwa y'ubundi yabaga asanzwe ari umuntu wemewe mu muryango mugari waho yavukiye cyangwa se aho ari. Kwemerwa ni ukuvuga ngo ntabwo ari ngombwa ko bamwemera ku butumwa bwe, ariko ndashaka kuvuga yabaga ari umuntu w'inyangamugayo,
ku buryo n'ababaga batamwemera yuko ari intumwa y'Imana, ariko iyo basubizaga amaso inyuma ku birebana n'imyifatire ye, ku birebana n'imyitwarire ye mu muryango mugari abamo, babaga bose bemeranya ko ari umuntu w'inyangamugayo, ko ari umuntu ufite imico myiza. Niyo mpamvu Imana iratwereka urugero ivuga ku buryo byatumaga abantu bamugirira icyizere. Kamwe nubwo bahakana ubutumwa bwe byabaga ari ukwigomeka, ariko babaga bazi ko batazi ko yigeze abeshya mu buzima bwe. Niyo mpamvu Imana iravuga iti wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Imana iravuga iti ngo yewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vuga amateka yo mu gitabo, amateka ya Ibrahim alayhi salam, ngo kuko mu by'ukuri yari umunyakuri kandi yari umuhanuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Urumva Imana ivuze ngo innahu kana siddiqa, yari umunyakuri uhebuje, wa wundi utarigeze ubeshya mu buzima bwe, wa wundi wafatwaga ko ari inyangamugayo, wa wundi wari umuntu abantu bizera bakabona atabeshya, bakabona adahimuka, bakabona ari umuntu w'inyangamugayo. Urwo ni urundi rugero kuri Ibrahim. Nanone urugero kuri Ismail, Imana iravuga iti wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana nabiyya. Imana iravuga iti nanone vuga amateka ya Ismail, ngo nindi ntumwa ni urugero. Nanone Imana iravuga iti vuga amateka y'intumwa y'Imana Idris alayhi salam, ngo kuko mu by'ukuri yari umuhanuzi w'umunyakuri. Urumva yuko nanone ibyo ni ibigwi birimo kurangwa n'ukuri. Ikindi cyarangaga intumwa z'Imana n'abahanuzi bose ni ukwihangana, kuko kwihangana nibyo byabashoboje kwihanganira ingorane no kubuzwa amahoro n'ibizazane bahuye nabyo mu nshingano zikomeye zo kuvuga ubutumwa bw'Imana. Intumwa z'Imana zabujijwe amahoro, zaratutswe, barazisebya, barazibasira, bazitesha agaciro, ariko zarangwaga no kwihangana. Ntabwo zavugaga ngo ubutumwa bw'Imana araburetse, hoya, ahubwo yarangwaga no kwihangana. Ndetse Imana iratubwira uko bavugaga bose ngo waranasubiranna ala ma adaitumuna, ngo tuzihanganira uko mutubuza amahoro. Ngo ni intumwa z'Imana zabwiraga abantu bazo zivuga yuko zitagomba guhagarara no kureka inshingano yo kuvuga ubutumwa bw'Imana. Ahangaha rero Imana yabwiye intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, iramubwira iti fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Imana yabwiye intumwa y'Imana ngo ugirangwa no kwihangana nk'uko intumwa zakubanjirije zihanganye. Urumva ni ukuvuga ngo indangagaciro yo kwihangana intumwa zose zayihuriyeho, kuko n'Imana yategetse intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iramubwira ngo ugirangwa no kwihangana kuko n'intumwa zakubanjirije zagize gute, nazo zihanganye. Muri iyi mirongo rero biragaragara yuko indangagaciro yo kuvugisha ukuri no kwihangana yari indangagaciro muri zimwe zikomeye zaranze intumwa z'Imana n'abahanuzi. Twasozereza hano, ubutaha tuzareba amazina ya za ntumwa 25 tuyanyuramo twihuta, ko twabonye yuko umubare w'intumwa z'Imana n'abahanuzi nta muntu uzi umubare w'intumwa z'Imana n'abahanuzi. Uwakubaza ngo ariko Imana yohereje intumwa z'Imana n'abahanuzi bangahe, wamubwira ko nta muntu uzi umubare w'intumwa z'Imana n'abahanuzi. Ariko igomba kubuzaho, ntabwo ari igisubizo kimwe. Ariko muri Qur'ani amazina Imana yavuze, usomye Qur'ani yose ukayirangiza, ntabwo ari amazina ari ahantu hamwe, ariko amwe uyasanga muri iyi sura, n'ukayasanga muri iriya, n'ukayasanga muri iriya. Harimo amazina 25. Ayo mazina 25 niyo Imana yatubwiye amazina, ariko irangije iravuga ngo rusulan. Imana avuga ngo hari intumwa qad qasasnahum alayk, ngo hari intumwa twakubwiye amazina yazo, harimo n'abandi tutagize gute, tutakubwiye. Bivuga ngo 25 niba Imana yavuze muri Qur'an amazina yabwiye intumwa y'Imana, harimo n'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ariko hari n'abandi Imana ivuga ngo hari n'abandi tutavuze amazina. Niyo mpamvu iyo twemera intumwa z'Imana tuyemera icyo bita ngo jumlatan wa tafsilan, tuyemera mu bisobanuro ariya 25 tukabemera buri wese ubutumwa bwe naho yavuze ubutumwa. Ariko aba bandi twemera mu ncamake tukavuga ngo hari n'abandi Imana yohereje, harimo n'abandi Imana yohereje hari ubutumwa ariko tutazi amazina, ariko nabo tugomba kubavuga, tugomba kubemera, tuvuga ngo nabo turabemera gutyo.
twemera n'ubutumwa bavuze, nubwo tutazi amazina, tutazi n'aho bavuze ubutumwa, ariko tuvuga ngo 25 nibo twemera mu bisobanuro byimbitse, ariko hari n'abandi Imana yavuze itatubwiye nabo twemera ko babayeho. Nuko nguko tubemera abo ngabo tutazi. Nuvuga ngo turabemera ko nabo babayeho, bari intumwa z'Imana, Imana yarabahishuriye ibaha ubutumwa bavuze ahantu tutazi no mu gihe tutazi, ariko babayeho nk'uko Imana ibigaragaza muri Qur'an. Ubutaha rero tuzavuga amazina 25, hanyuma nyuma y'ayo mazina noneho tuzagenda nk'uko Imana ivuga iti walaqad arsalna rusula min qablik minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Imana iravuga iti twohereje intumwa mbere yawe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hari intumwa zakubanjirije, ngo muri izo ntumwa hari abo twakumenyesheje turabakubwira, wa minhum man lam naqsus alayk, no muri bo hari abo tutagize gute, hari abo tutakubwiye. Ubwo rero murongo ukabugaragaza ko hari intumwa n'abahanuzi babayeho Imana itavuza amazina, bari biyongera kuri bariya 25 tuvuga amazina yabo. Ubutaha rero tuzavuga ayo mazina 25 mu ncamakeya, ariko noneho tukazatangira kuvuga buri ntumwa amateka nibura mu yandi masomo, ku buryo buri ntumwa tuzayigiraho nibura wenda muri buri cyiciro cy'iminota 15 tukaba tuvuga kuri buri ntumwa, ko ntabwo twabivuga byose. Hari intumwa ishobora gufata n'umwaka utari wavuga amateka yayo. Tuzatuvuga gusa mu ncamakeya, kumenya aho yavuze ubutumwa byari bimeze gute, aho ibibazo bimeze gute, byarangiye gute, mu ncamakeya mbese icyo twakwita amakuru y'ibanze. Ariko hari intumwa zifite amateka maremare cyane, harimo n'intumwa y'Imana Musa alayhi salam. Musa ari mu ntumwa zifite amateka menshi cyane muri Qur'an, ndetse zavuzwe mu bice bitandukanye. Murabizi hari Musa mbere y'ubutumwa, Musa mbere yo kuvuga ubutumwa, hari Musa mu Bayisiraheli, hari Musa muri Misiri, hari Musa mu gihe, mbese afite amateka yo mu byiciro bitandukanye cyane. Ibi byose Qur'an, niyo mpamvu n'amateka ye uyasanga mu masura ndetse n'ibice bya Qur'an bitandukanye. Twasozereza hano rero dusabe Allah subhanahu wa ta'ala komeza dushoboze gusobanukirwa neza ubuislamu, kubera yuko ibi ngibi tuvuga ni amahame y'ukwemera kwacu. Ugomba kuba rero bisobanukiwe utajarajara. Ugomba kuvuga ngo umuntu akubajije intumwa z'Imana n'izingana, urumva niba wemera intumwa akaba ari inkingi y'ukwemera kwawe, ugomba kuba bifite ibyibanze ubizi. Ibyo rero ni ibintu umuntu agomba gusobanukirwa mu Islam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.